Museum akaba ari mize iboneka hano mu mujyi wa Dubai. By'umwihariko inyuma yanjye nkuko muhabona niho hari inyubako nyinshi zigiye zitandukanye, aho izi nyubako ari inyubako ibonekamo nka Dubai Al Khalifa cyangwa se Dubai Burj Al Khalifa, ya nyubako ndende ku isi, by'umwihariko inyubako iteye nk'umwambi. So rero aha ngaha turi nkuko mbibabwira ni kuri Etihad Museum. By'umwihariko akaba ari mize tugiye kubasha kugenda tureba ese n'ibiki bikorerwamo, n'ibiki bigiye bihari. Ureba hano wagira ngo ni piscine, ariko reka noneho tubanze twinjiremo imbere turebe ese Etihad Museum by'umwihariko n'ibiki biyiri. Banyamahoteli, bacuruzi, banyenganda, banyabukorikori mu nzego zose, ESF intara y'Uburengerazuba ku bufatanye na JAF y'akarere ka Rubavu babazaniye imurikagurisha n'imurika bikorwa by'akataraboneka ku mucanga wa Rubavu. Ngwino wihahira ibikoresho bitandukanye, yaba mu bwubatsi, ubuhinzi n'ubworozi ndetse na made in Rwanda. Ihutire gufata standi kuko hasigaye mbarwa. Ibihangange muri muzika nyarwanda bizaba byabukereye mu kubasusurutsa. Live band yo ndayigutuye ni kuva tariki 14 kugera tariki 29 z'ukwa 12 2023 ahazwi nko kuri Public Beach. Kora reservation kuri 0788 30 18 cyangwa 0788 501 233. PSF intara y'Uburengerazuba ibifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhira wa 2024. Super Fresh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko, izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru 6 gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kuri ekara. Nshuti bakunzi ba BTN TV, twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Ikiganiro ni The Travel Time. Kuri uno munsi turi muri Dubai, by'umwihariko turi muri mize ya Etihad Museum. Muri Etihad Museum by'umwihariko tugiye kuhaganirira n'abasore babiri b'abanyarwanda, aho bagiye kutubwira by'umwihariko badusangize ese niki bungukiye muri Dubai, niki bakora muri Dubai, ese ubukerarugendo muri rusange babona gute, ese ugereranyije ubukerarugendo bw'u Rwanda n'ubukerarugendo bwa Dubai byo byifashe gute. Reka rero mbabwire ngo muri Dubai nkuko nakomeje kugenda mbatembereza ahantu hagiye hatandukanye, yewe ngenda nanabaha ibiganiro bigiye bitandukanye, nuko haba ibyiza byinshi. Umujyi ukeye, umujyi w'amafaranga, umujyi abantu bariramo amafaranga, not umujyi wo gushakiramo amafaranga, ahubwo ni umujyi abantu bariramo amafaranga. Yewe tuzi ko ibicuruzwa byinshi ariho bituruka. Ariko none uyu munsi muri The Travel Time by'umwihariko nshimira abafatanyabikorwa tuba twagiye tubasha kugendana mu biganiro byacu bya The Travel Time mu buryo bugiye butandukanye. Tugiye kuganira na Elias ndetse turaza no kuganira na Amani, batubwire cyangwa se badusangize uburyo ki Dubai imeze muri rusange. Mu biganiro byacu rero turaza no kugenda tumenyamo ese ni uramutse ugeze muri Dubai ni ibihe bice ushobora kugenda uvisita cyangwa se ni ibihe bice ushobora kugenda usura. Ikindi turi buze kugenda turaza kumenya ibice by'ingenzi ushobora kugeramo muri Dubai. Reka rero nkubwire ngo ngende Imana yankunda Jean Paul, nshimira cyane mwese mudukurikiye kuri BTN TV, mbabwira ngo turagaruka mu kanya. Rubyiruko, by'umwihariko abatuye akarere ka Bugesera, ubu noneho hehe no gufata umwanya mujya kwigira ikoranabuhanga mu mujyi wa Kigali kuko mwabyegerejwe. Mu murenge wa Ririma muri centre ya Ramiro, ubu noneho ikigo S Media 9 Training Center cyabazaniye kwiga gufata amashusho no kuyatunganya, gufotora, kwiga mudasobwa, gukina filime no kuzitunganya, kwiga gutunganya umuziki ndetse no kwihugura ibijyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo. Kwiyandikisha byaratangiye kuko kwiga biratangirana n'ukwezi kwa 8. Wajyaga wibaza uko nawe wakoresha imbuga nkoranyambaga zikakubyarira umusaruro nk'ibikiri inzozi, wowe hamagara 0788 36 93 20. Sura ikinyamakuru wa eshatu @smedia9.rw umenya amakuru atandukanye. S Media 9, your future is our purpose.
Ya nababwiraga ko rero mu kiganiro cyacu The Travel Time cy'uno munsi tugiye kuganira n'abasore babiri batandukanye harimo umwe bita Elias muzi cyane muri Elite Cafe akaba dufite Elite Cafe zose zo mu Rwanda noneho rero tumugezaho muri Dubai ahantu akorera by'umwihariko twagiye tuganira byinshi ariko uyu munsi tugiye kwibanda ku bukerarugendo nako kantu turaza kugacamo by'umwihariko turi no muri cafe ya hano muri Dubai ariko noneho reka mbwire cyane abantu ko kuri uno munsi tugiye kureba nshimira cyane Ntende Hotel kuri uno munsi yatumye tubasha kugera muri Dubai ndetse igenda itubwira ngo genda uturebere ariko ubwire nabo banya Dubai nibaza mu Rwanda byonyine n'abanyarwanda bumve ko Ntende Hotel ari hotel yonyine rukumbi iri ku mugabane wa Afrika by'umwihariko mu mutima w'u Rwanda rw'imisozi igihumbi mubabwira muti Ntende Hotel rero irahari kugira ngo urusheho kugenda ibashakira ibyiza byinshi ndetse naho tuzajya dukomeza kugenda tugera mu biganiro bigiye bitandukanye turi kumwe na Ntende Hotel so rero reka mukanya noneho ngaruke mbabwirane kandi ko ishuri S Media 9 Training Center rihari kugira ngo ribashe kuba ryakugezaho amasomo agiye atandukanye y'ubumenyi ngiro tubibutsa ko rikorera hariya rwose mu karere ka Bugesera ni muri Nyabagendwa ni ishuri rero riguha kwiga ibijyanye no gukora filime kuzitunganya kuba umunyamakuru kwiga guteka gukora ibintu byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo S Media 9 Training Center irari kugira ngo ikomeze kugenda ibagezaho ibyiza byinshi reka dutangire n'ikiganiro cyacu mukanya tuze tuganira na Elias Betutu kama manja ndakubaza amatara arimo hano ari hehe amata ubwo bebe no wayanyweta bebe yanyweye kandi yarasinze bebe kunabonye nawe seka yafungura firigo ndakubwiza hari pe baba yanyweye ku majereka unyine nyiri umwana muganga yamutegetse kunkura ku majereka ati umwana mu mata yamutera ikibazo kumva icyo gihe niba nkubeshye mfizi isaha nta mata nigeze nkoza mu kanwa igihe wahereye uburana Karaka. Aya ni amata. Araryoshye amata pe. Azama mama amata yitwa gute? Yitwa top milk. Ariko rero si ngombwa kuyiba. Yafungura yawe. Anyway. Top milk ni amata y'inka yuje ubuziranenge. Akaba abereye abakuru n'abatoya. Aboneka muri supermarket no muri butike zose mu gihugu. ngo ikaze rero mu kiganiro cyacu murakoze cyane ariko kabanje kwinywera gakawa akana ka nikaze tubahaye ikaze anye kamanza nigotomere kaze neza Dubai murakoze hanyuma noneho wibwira abadukurikiye hanyuma tuze noneho kuganira tumenye Dubai muri rusange ariko urakeye by the way merci beaucoup turabashimiye watangira twibwira noneho tukomeze n'ikiganiro cyacu amazina yanjye ni Muneze Elias abantu umunyarwanda ntuye Dubai mamaze imyaka igera muri 7 nkaba ntuye ni Kigali nanone nkaba mfite n'ibikorwa by'iterambere ndimo kugeraho cyangwa ndimo kugerageza kugeraho aho mfite coffee shop yanjye bwite yitwa Elite Cafe so Elite Cafe akaba ari branch ura gusanga Igisimenti Igikondo tukaba dufite n'ahandi turimo gufungura shyashya i Rwandex okay noneho by'umwihariko Elias Elias wa Kigali uramuvuze reka tuze muri Dubai yego Elias wa Dubai ni mu ntoki Elias wa Dubai ndi umukozi nkora akazi k'ubarista aho tunganya ikawa nkora muri coffee shop iri muri quartier aho bita muri Sharjah ni indi state yo muri United Arab Emirates so ni mu ruganda rwa hospitality ni mu bintu bya industry yo gutunganya ibyo kunywa n'iby'iminywere akaba ari byo bintu mazemo kugeza kuri no saha nk'abandi beverage manager aho nshobora gutunganya icyo kunywa nkaba nakora menu y'umuntu nkaba nakubwira intungamubiri ibyiza n'ibibi na buri kimwe cyose gerageze kugira ngo wabona ikintu cyanyacyo kandi gikwiriye none reka tugaruke kuri Dubai by'umwihariko ahangaha ino quartier turimo yitwa nguki kuko ahanini dukunda kubwira abantu aho turahariho yego none we rero ni nawe uhazi none tubwire aho turi ni hehe so ahangaha turi muri Dubai turi aho bita muri Jumeirah so turi mu nyubako bita Etihad Museum yego
noneho dusobanure Etihad Museum nkawe uyizute Yego. kugira ngo n'abanyarwanda bakurikiye kino kiganiro cya The Travel Time mwumve ko byibuze ahantu twicaye Yego. babashe kuhasobanukirwa. Abakurikiye The Travel Time unaduhe uko hasa. yego abakurikiye The Travel Time tubahaye karibu muri Dubai. Hari umurigeze kumbwira akantu yabwiye mugenzi we ati ngiye Dubai, yarabimubwiriye bari i Nyamirambo, bukeye bahurira Nyabugogo, aramubaza ati bambwiye ko ugiye Dubai, ati niho Dubai, ati ubwo mbonye Nyabugogo ubwo nawe uri Dubai. So rero ubwo nsanze Dubai rero nawe uri Dubai. So hano kuri the museum ya Etihad, so ni ahantu h'ubukerarugendo aho bategura ibintu byinshi bitandukanye, ubukwe, events zitandukanye, inama, ibirori, abantu bose bari invited, they are welcome. Nubwo bisaba kubanza kubisabira uruhushya n'uburenganzira kugira ngo uhabwe ikaze, ariko ni izo ndangamurage. Nabashimira ko mwadufashije kugira ngo tubatembere. Murakoze cyane, n'ubutaha ari munagaruka tuzongera tubakire kandi muzagubwa neza kurushaho. Hanyuma ukurikije shape yayo, ubona ino shape imeze gute? Nayita oval shape, nayita open shape, sinzi turaza kubereka muri video, turaza gucishamo amafoto yaho kugira ngo byibuze abantu bayirebe neza. Nshobora kuvuga shape yayo umuntu ntabyumve neza, ariko tumweretse ifoto tukamwereka na video, ndakeka byabasha kubikurura no kubyibwira akabona ko ari inyubako iteye mu buryo bw'amatsiko, uburyo byamwifuriza kuba yahagera akayirebera n'amaso akavuga ati ibyo nabwiwe cyangwa se ibyo nabonye byaba ari byo cyangwa se ibyo. Hanyuma noneho reka duhereze ubundi ishusho ya Dubai. Si ubwa mbere tweretse abantu Dubai, si n'ubwa mbere tubabwiye Dubai nyirizina, cyangwa se ko bagiye babona ibiganiro byinshi bitandukanye nakoreye muri Dubai. Ariko noneho uyu munsi ibintu by'ingenzi umuntu ashobora kuva mu Rwanda aje kureba muri Dubai nibi. Ikintu cya mbere nk'uko ubushize ngira ngo twari turi kumwe nagejeje kubwira yuko abantu benshi bazi yuko Dubai ari igihugu, ariko muri make Dubai ni umujyi, kandi si n'umujyi mukuru, ahubwo ni umujyi w'ubucuruzi. It's a cosmopolitan city, aho abantu benshi baturutse impande zitandukanye z'igihugu, bafite imico itandukanye, bafite background zitandukanye, benshi banahuriye, aho usanga aho aba tourist cyangwa se aba experts ari benshi kurusha abenegihugu bwabo. So uyu mujyi wa Dubai ikiza cyawo nuko ikintu cyose ushobora gukenera ku isi, cyose ushobora gukenera ushobora kukihasanga. Ikintu cya mbere cyantunguye nyibasha kuhagera nuko natunguwe nuko uhasanga ibimera kandi ari ahantu udashobora guhinga, aho ushobora gusanga fresh fruits, nta butaka bwo guhinga burimo. Ahantu ushobora gusanga fresh milk, nta matungo ahatuye, nta matungo ahari, nta borozi bahari, but everything is fresh because uburyo bashobora gusustanizinga cyangwa se bashobora kwita ku byo bafite, uburyo babi taking care of, uburyo babyaza umusaruro bike bafite bakabasha no kubyitaho, so umuntu wese ubasha kumva Dubai as a business city, ahantu ashobora kuba yatemberera, ahantu ashobora kwinjoyinga, amazu meza. I'm very sure that everyone who comes to the city, buretse temperature yaho, ubushyuhe bwaho, naho ibindi, it's a very good place that you can enjoy. Hanyuma nkawe se katurebe gira icyo tubwira basi kuri Dubai Mall. Dubai Mall abantu twagiye tubabwira Dubai Mall, tubabwira Khalifa, tubabwira Emirates, tubabwira Marina Bay, tubabwira ibintu bitandukanye, ariko noneho nkawe bashushanyirize Dubai Mall. Kadufate hano turi mu birango tubabwira cyangwa se mu madocumentary tubakorera. Hano turi kuri Etihad Museum, so tufata urugero tugiye kuri Dubai Mall. So Dubai Mall uburyo imeze, it's like a shopping city cya shopping center, aho ushobora gusanga buri kimwe cyose, buri kintu cyose, ushaka imyenda, ushaka amavuta, ushaka amateleviziyo, amatelefoni, buri kintu cyose kiri attractive ugisangamo. Icyo bitandukaniye mall, ibitandukanye na supermarket, nuko buri kintu cyose, serivisi yose ushobora gushaka uyisangamo. Nkuko ushobora kujya mu iduka runaka, mbese ni nka supermarket 10 ziteranyirije hamwe. So it's a very big place, and harimo ama gamings, harimo ama cinema malls, movie theaters,
harimo supermarkets zitandukanye, coffee shops, all different kinds of the businesses is really available, and I'm pretty sure it's one of the most tourist place that you can come. BTN icyo turimo kugenda turimo kureba ese ni ryari iyo umunyarwanda ageze muri Dubai bigenda gute? Tumaze igihe tugenda tubatembereza mu bihugu bigiye bitandukanye, ariko muri kano kanya turi muri Etihad Museum aho tugiye kuganira na Hamad. Agiye kutubwira byinshi dore ko ni n'umubariste muri iyi mize. Aradusobanura rero byinshi bibera ahangaha, ndetse ariko nanatangira tubwira amazina yiwe. Nshobora no kuba nayavuze nabi. Tugoye kaze mu kiganiro cyacu. Murakoze. Nitwa Uwimana Hamad, abantu bakunze kumenya ku izina rya Crest Hamad. Crest Hamad. Yes. Ako kazina ka Crest se akazina ka Crest nagaturukanye i Kigali. Mu myaka yashize aho nakoraga n'ubundi kibarista, nari mfite umukiriya wakundaga espresso. Yes. Hanyuma ivanze na tonic. So urabona fanta ya tonic iba yanditseho Crest. Noneho umukiriya naje kumumenya, turahuza tuba inshuti, ahitamo ako kazina ka Crest koko we yayitaga give me my key espresso. Crest espresso. Nuko nguko byaje. So Hamad, Dubai ndabona imeze neza. Dubai turaho nta kibazo, kavura agahu karanyerera, iminsi kari kugwa nta bushyuhe. Yego, ubushize nanjye nsohoka nkihanagura kandi ubundi umubiri wanjye wumva. Ubu ngubu turi muri winter. Turi muri winter karabaye. Ubundi iyindi minsi nko mu mwaka utanga mu kwa gatatu izuba rizaba ryagarutse cyane, amasegonda 30 gusa ugeze hanze uvuye mu nzu biba byabaye ibindi tubikana biteye ubwoba. Noneho nagira ngo tubanze tumenye Hamad by'umwihariko muri Dubai, by'umwihariko muri no mize, ubanze uduha amateka make wabuze kuri no mize, ndetse unatubwire ibyo hakorera muri rusange. Uraza no kutubwira ugereranyije wifuza ko u Rwanda rugera hehe ugereranyije nawe urimo gukorera. Urakoze. Ubundi ino mize ingiyi bayita Etihad Museum. Etihad Museum rero ni museum ya abantu bashaka kumenya umuco wa Dubai, baza gusura ino mize kuko niyo ikipinze, niyo ifite muri museum yayo ubwayo, muri ino nyubako nyine amateka se cyangwa se n'umuco w'abantu b'abaloko bavuka muri Dubai. Kuko Dubai ugiye hanze ubona abandi bantu, ubona nubwo wanapfa no kubabona abo banyagihugu ba hano muri United Arab Emirates. So ubwo rero hari izindi mize zigiye zitandukanye, ariko iyi ngiyi iri focus cyane ku muco wa Dubai nka city cyangwa se nka state, kuko United Emirates igizwe na state zirindwi. Yes. So mize rero ikaba iherereye ahantu bita Jumeirah 1 2nd December Street. So nuvuga ngo iyo wanditse no kuri internet tubona ngo 2nd December Street. Ikintu kindi nabashije kumenyaho nuko ino 2nd December Street, mpamvu yitwa 2nd December Street nuko ari bwo izi leta uko ari zirindwi zakoze igihugu kimwe. So 2nd December Street. Yes, nukuvuga ngo bakoze babaye united. Yes. Ni nkaho aricyo bawe. Yes, babaye united 2nd December 1971. Nejo bundi. Ero bashize imyaka nka 50 n'ingahe bibiri. Yego. Gutyo. Kandi tunibuka ko amateka ya Dubai avuga ko uno mujyi by'umwihariko iterambere ryawo ntabwo ribaye mu myaka 50 ishize. Yes. Kuva mu myaka 50 ishize kugera uyu munsi hari ubutayu. Ariko hano twicaye turareba Khalifa imbere yacu za Emirates Towers. Noneho iyo ubona iri terambere wenda bacukura peteroli n'ibyo, ariko nkunda kwibaza ibibazo nkawe nk'umunyarwanda, ubona aho tugeze hadafite byibuze ishusho hatanga ukurikije aho uri wowe.
byanze bikunze irahari kuko urumva nko mu myaka 30 ishize ntago aho twari uhereyeho twibohore. So no kuvuga ngo nimba tujya tubona ukuntu umujyi wa Kigali wasaga mbere cyangwa se ukuntu u Rwanda rwaye rumeze mbere ari ibitaka utabona hybrid imodoka ya hybrid ariko ubu ngubu zirahari utapfa kubona Range Rover. So uko buri gihugu n'ubushobozi ufite ni na strategies mwashyizeho urumva niko mugenda mutera imbere. So uko rero u Rwanda rwacu rumeze ubona yuko harimo impinduka kandi zifatika cyane ku buryo natwe ibingibi twazabigeraho dukomereje aho turi twongeramo n'imbaraga nyinshi. Reka tugaruke noneho ku bukerarugendo. Njye nkunda kubaza, ntabwo ndi bugufatira umwanya munini ariko ndashaka mba mfite amatsiko. Mu Rwanda tugira kampani z'ubukerarugendo, twirirwa dutwara ba mukerarugendo mu Kagera hehe ariko ugasanga nk'iyo ugeze hano mufite party bita hata ikorerwamo imikino igiye itandukanye. Yewe mu Rwanda nkeka ko twahitiranya nko muri Fazenda, nimba warasuye Fazenda ariko noneho kiba warahageze. Ntago urahagera, ariko iyo hata ya Dubai navuga ko ari nka Fazenda yo mu Rwanda ku bantu bagize. Ariko wenda hata yo ni party nini bigiramo no kurasa bino by'ingabo. Zino kampani zacu z'ubukerarugendo zitubwira dutanga visa dukora ibiki, byibuze hano mujya mwakira nk'abanyarwanda baje gusura wenda bazanywe na kampani zo mu Rwanda, ese mbanza menye icyo mbere na mbere, cyangwa haza abantu nkatwe tuba tuje gusura bisanzwe? Abanyarwanda rero baza gusura inahangaha mu by'ukuri mbona ari bake, ni bakeya. Urumva ngora muri hospitality, ngora muri no coffee shop, ariko abanyarwanda baza gusura iki gihugu ni bake, ahubwo abenshi baje muri business. So ugasanga afite umwanya mutoya wo kuba yakora business ziwe, hanyuma kujya kuba yagira indi adventure akora bikaba biragoranye. So rero hari na company njya numva zikora ama visa za visit visa. Yes, it's a visit visa, ariko uraza ukahita wigira wenda mu zindi business nuze gusura ngo umenye ibintu bitandukanye inahangaha. Ese iyo turebye wenda bano banya business wenda baje kurangura, kuko Dubai ni umujyi w'ubucuruzi, cyambere ni umujyi w'ubucuruzi, ariko nanone akaba ari umujyi w'ubukerarugendo. Twakora iki kugira ngo tubigireho? Kuko ubona Dubai igerageza kwicuruza mu buryo bwa tourism. Dukora iki kugira ngo tubigireho? Urumva wenda leta yakoze ibyayo. Yes, leta yakoze ibyayo, hanyuma inagerageza ko mbega reka mvuge nk'ibintu nka bibiri bifatika ubu ngubu bihari, sibyo? Hari umutekano ni nahangaha. Iyo umuntu ambajinga ariko ngo mu Rwanda ngo hameze gute, ni ubona Emirates ni nko mu Rwanda. Isaha yose wagenda, isaha yose watembera, isaha yose. Icyo dutandukanye no mu Rwanda, turawunganya. Ahubwo itandukanye no ku mutekano natanga nuko hano ushobora guta ikintu mu muhanda bakakikuzanira aho uri. Byaterwa n'icyari kuri ntuza ukurikije CCTV ziri naha zitandukanye. Wenda nk'urugero, sibyo? Inangaha ntago wafungura shop bidafite CCTV. Meme no mu rugo urumva no kwa ko wenda bari ama apartment ama etage n'iki, ariko n'abandi bantu batuye mu ma villas baba bafite ama CCTV ku miryango. Meme no kuri main entrance, wenda apana kuri gate, hari iyo kuri gate ireba ku muhanda what is going on, and hari niyo mwimbere mu gipangu ireba. Yes. So urumva nkatwe wenda nago turagira ku bushobozi bwo kuba buri munyarwanda wese yagira CCTV mu rugo, ariko birashoboka yuko nkuko n'ubundi umutekano ijisho no kuvuga ngo twebwe ahubwo dufite akantu tubarusha ko ka community policing, bivuga ngo umuturage niwe mupolisi wa mugenzi wundi. So bitandukanye ni nahangaha
bo bakoresha kamera ishobora gukwama igapfa ntumenye icyabaye, ariko umuntu we biragoye ko umuntu umwe 2 3 bakwitiranya ikintu. So muri urwo rwego rero umutekano twari tuwuvuze. Ikindi leta yabashije no kuduha abashoramari, kukorohereza abashoramari gukora business. Buriya nubwo ubona ko hari iterambere ririmo rirazamo kuruta uko byari biri imbere, ariko dukeneye abashoramari benshi kurushaho noneho batanashora imari mu bintu bimwe gusa. Wenda tuvuga urugero nk'ubu ngubu urabona ko siporo irimo iracuruza mu Rwanda, kwakira ama event runaka, kwakira amanama, nk'iriya event visit Rwanda. So no muri iyo visit Rwanda na buriya nka RDB hari ukuntu ishobora gukorana n'abandi bashoramari b'ikawa, wenda bashobora no kuba banakorana. Hanyuma hakaba n'ubukerarugendo bw'ikawa, kuko bura mu Rwanda dufite n'amafaranga. Yes. So ikaba iri global, sibyo? Ku buryo na wa muhinzi wundi wo mu cyaro hasi watunganyije ikawa, reka mvuge kuko wenda ariyo nkoraho, nawe azabyungukiramo kuko inahangaha bakunda ikawa cyane ku buryo Abarabu abaturage b'inahangaha bajya baza noneho mu Rwanda noneho kuvisitinga ayo mafamu, sibyo? Kubera yuko n'ubundi usanga umuntu afite coffee shop zirenga nk'icumi kandi zose zikora, ariko akajya kugura coffee beans ku wundi muntu ahandi hantu, kandi bo ubwabo babishakira yuko yanagira iyo farm yiwe, akaba ari yahingamo, akaba ari yakuramo beans ziwe, kuko n'ubundi yagiye twe ducuruza mostly nkanga muri iki gihugu nka 90% ducuruza specialty coffee. Nuvuga ngo specialty coffee itandukanye na commercial coffee. So nuvuga ngo coffee kugira ngo ibe specialty nuko treatment yayo bitangirira hehe ku murima hahandi hasi hahandi, urumva uburyo yitaweho, aho yahinzwe, uburyo ki yafashwemo igakura. So nukuvuga ngo ushobora kugenda kwayigura undi muntu kwako nyine atari we wabyikoreye, uriya muntu akaba yagufojoringa akagukubita ikiwani. Ako wabyikoreye wagira gute, waba ubyizeye neza kuko byaturutse iwawe mu murima wawe. So niyo mpamvu rero nari mvuze ubwo bukerarugendo nabwo habonetsemo ukuntu bashobora gushishikariza abahinzi b'ikawa cyangwa se abashoramari b'ikawa bagera mu Rwanda bakareba ayo mafamu, bakaba banabaha go ahead baka investingamo. Urumva ko wa muturage yabonamo akantu gafatika, ko burerega urumva n'impindira muri imwe ari hafi 320 y'amanyarwanda. So nimba se umuturage bamubariye umushahara mu madirhamu, urumva atari ubona akantu kenshi kuruto. So kurungu noneho idolari bamubariye mu madolari ubwo birarenze, kubera ko idolari ni 1300 y'amanyarwanda. Exactly. Yego. So nukongo agrotourism hano mu gihugu cya Dubai muri rusange, tureba ese ni gute ikawa y'u Rwanda yakomeje kugenda ihabwa agaciro, ndetse tunareba umujyi wa Dubai umeze gute n'abantu by'umwihariko muri Zahabu ya Twese mu kiganiro The Farmers TV Rwanda, cyangwa se mu kiganiro Zahabu ya Twese. Ariko mbibutsa ko mushobora gusura urubuga rwa YouTube rwa Farmers TV Rwanda mugakurikiranaho ibiganiro bigiye bitandukanye, ugakora subscribe, comment, ukatubwira ahantu henshi dushobora kugenda tugusura, ndetse mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Ariko by'umwihariko twagaruka mu bukerarugendo nabwo tukavuga tuti wow, coup de chapeau, tukagenda dusura ahantu hagiye hatandukanye, ndetse mukarushaho kugenda muntuma, dore ko buriya ngomba gutumikira abandi. Reka rero nshimire cyane Ntende Hotel yatumye tugera mu gihugu cya Dubai, kadufasha kugira ngo turusheho kugenda dusura ibice bigiye bitandukanye. Ntende Hotel muri abantu b'abagabo cyane. Mbabwira kandi ko banyarwandakazi, ONG, companies zigiye zitandukanye, buriya muri Ntende Hotel niho hantu honyine bakugirira inyama y'igiti, ya nyama ushobora kugenda ukarya ukumva ko mu buzima bwawe koko ubuzima bwawe busubiye ku murongo. Waba wagize stress ukagenda bakaguha icyumba, dore ko bagufitiye ibyumba byiza cyane, yaba ibyumba biri VIP, ibyumba biri VVIP, ibyumba bya bindi bigufitiye
uruganiriro, bya byumba ushobora kugenda kwicara nk'uwibereye iwawe, bya byumba ushobora gutwara famiye, ukaba ufite icyumba cy'abana, ukaba ufite icyumba cyawe bwite, ukaba ufite uruganiriro muri bugiramo, ukaba ufite igikoni, ukaba ufite salle à manger. Aho rero nta handi ni muri Ntende Hotel. Reka nkubwire ngo irahari kugira ngo ushobora no kudusura ku mbuga zacu zigiye zitandukanye aba Facebook ndetse na YouTube. Rero nkubwira ko Ntende Hotel ihari ku bwanyu. Ntende Hotel mbibutsa ko ari hotel by'umwihariko y'abahinzi b'umuceri ya Ntende, abahinzi umuceri nawo umaze gufata intera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mbabwira ngo kandi tuba turi kumwe na S Media 9 Training Center. Abo rero nabo akaba ari ikigo cy'ishuri kikwigisha ibijyanye no gukora filime, gukora ibintu bigiye bitandukanye, yaba kuzikina, kuzitunganya, kwiga gukora ibijyanye na patisserie na boulangerie. Aho nta handi ni muri S Media 9 Training Center. Reka rero nshimire mwe mwese twabanye mu biganiro byacu kuri uno munsi muri gahunda yacu ya Dubai, ndetse aho twanarebaga mu kiganiro cyacu dukora kuri agrotourism. Uyu munsi twarebye ku bukerarugendo bushingiye ku muco, ni ukuvuga bukerarugendo bushingiye ku buhinzi, aho twari turi muri Etihad Museum. Etihad Museum akaba ari mize igaragaza umuco w'ivuka rya Dubai by'umwihariko, cyangwa se igihe Dubai cyangwa se muri rusange igihe Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu uko ari 7 zabashije kwihuriza hamwe. Ibi byose rero bikaba bigaragarira muri ino mize muri rusange. Ni nk'uko twajya i Butare tugasanga ya mize yacu ivuga ku mateka mu buryo bugiye butandukanye, ariko noneho ahangaha muri Etihad Museum akaba ariho hagaragara byinshi bigiye bitandukanye bigaragaza umuco w'Abarabu muri rusange. Reka mbashimire mu mwese, njye nari Mani na Jean Paul babwira ngo bye bye, ciao ciao, Imana ikomeze kubaha ishya n'ihirwe.